Wowe umayininga iyi Justed, dore amakuru atari ivumbi ugomba kumenya kugira ngo ube verified. Wowe niba utarakora verification yawe kugira ngo ube verified, nta mafaranga uzigera ubona muri iyi mining bita Justed. Icyo ugomba gukora ni iki? Wowe icyo ugomba gukora, uraza ukanda hano kuri, kanze mpakwereke neza, hano kuri mine, hano ahangaha urahakande, ubundi urebe niba koko wabaye verified. Icyo usabwa kugira ngo ube verified, ubanza gukora bind address. Yes, ubanza gukora icyo bita bind address hano. Niba uzi rero ko utarayikora, itondere urebe iyi video kugira ngo utazakomeza umayininga ariko ntacyo bizakumarira. Yes, ugomba kubayindinga iyi address hano. Reka wenda mpakande urebe ko njyewe nabaye verified. Ndahakanda nyine kuri bind address kubera ko namaze igihe kwa bayindinga. Nimpakanda urabona ko mfite seritifika y'uko namaze kuba verified, sibyo? Iyi seritifika ni igaragaza ko nabaye verified. Wowe rero utaraba verified, ukaba ukibona bakigusaba bind address ukuye muri Binance, reba iyi video witonze uko uri bubikore. Yes, wowe urahita uza wikanda hano kuri home, kuri mine. Numara kuhakanda, uraza ukanda hano hari bind address. Numara gukanda kuri bind address, urabona ko bari kukubwira ko uri buzane Binance TRC address. Hano hejuru urazana Binance TRC address. Noneho turajya muri Binance. Numara kuhakanda, urahita ukanda hano hasi kuri asset, urahita ukanda kuri add fund. Yes, numara gukanda add fund, ukanda hano on chain deposit. Noneho urajya hariya kuri search, hariya hejuru wandikemo Just, urahita uyibona uyikandeho. Ngiyo Just. Nuyikandaho urafata iyi address ya Tron TRC20, urahita ukopiya address iyi ngiyi. Numara kuyikopiya, ufate screenshot. Yes, numara gufata screenshot, urahita usubira muri Justed yawe. Hejuru hano urahita ushyiramo ya address ya TRC20, uyipesitingemo. Nurangiza, hano hasi barakubwira ngo ushyiremo ya screenshot. Yes, urakanda kuri aka kantu kameze nka kamera. Numara kugakandaho, ushyiremo ya screenshot wafotoye. Nurangiza ukanda hano kuri submit, birarodinga, utegerezeho gato. Noneho urabona ko bavuze ngo "Address under review", ni ukuvuga ngo address yawe bari kuyisuzuma kugira ngo bakugire verified, kugira ngo ujye ubasha kubikuza. Noneho niba ushaka address cyangwa se link, urakanda hano kuri new. Numara gukanda hano kuri new, noneho urabona hejuru handitse ngo "Invite friend". Ahangaha niho uri bukure address cyangwa se link uri bujye uha abantu kugira ngo babashe kukwinjiriraho, nawe ujye ubasha kubona reward z'uko bakwinjiriyeho. Ikindi, niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona video zose nshyira kuri YouTube channel, kandi nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru ku gihe. Ndizera ko muri bukomeze kugubwa neza. Rero mu masaha y'ikigoroba, nka saa 1 z'umugoroba, ndaza kubaha video igaragaza uko ubikura token ya Just. Murakoze cyane.